à l'homme, de l'homme venu la femme. C'était l'histoire d'Adam et Ève dans le jardin d'Éden. Ibihe n'amateka. Ibihe n'amateka. Ibihe n'amateka ni ikiganiro cy'amateka kuri radio Huguka. Hari byinshi wabonaga ntubimenye inkomoko, none tugiye kubikuvira imuzingo. Ibihe n'amateka kuri radio Huguka ni ikiganiro kiguha amateka nyayo y'abantu, y'ibintu cyangwa y'ahantu. Ndabaramukije bakunze ba radio Huguka ivugira ku 105.9 FM, mukaba n'abanywanyi bakadasohoka b'ikiganiro ibihe n'amateka. Mu gihe nabagezagaho ibiganiro ku bihe n'amateka bya Yuhi wa kane Gahindiro ndetse na Kigeli wa kane Rwabugiri, nari nabasezeranyije no kuzabategurira ibiganiro ku bandi bami babiri b'abanyiginya babaye ibirangirire cyane, aribo Ruganzu wa kabiri Ndori na Kirima wa kabiri Rujugira. Gusa kubera ko byinshi mu bibazo n'ibitekerezo nakiriye byaganishaga cyane kuri Ruganzu wa kabiri Ndori, impamvu y'imvugo igicucu Ruganzu no kuri wa Kavuna, uyu munsi tugiye kwinjira mu mateka y'uyu mwami, amateka afata nk'ikirangirire dukurikije bitangaza n'ibindi bikorwa by'ubutwari bimwitirirwa. Ni radio Huguka ku 105.9 FM, ikiganiro n'ibihe n'amateka. Gendi Jean Pierre Ndekezi. Mbere yo kugera kuri Ruganzu wa kabiri Ndori, reka tubanze turebe ingoma yamubanjirije, ariyo ya Sendahiro wa kabiri Cyamatare. Ingoma ya Ndahiro wa kabiri Cyamatare yaranzwe n'intambara zikomeye zizungura, intambara zari zigiye gutuma u Rwanda ruzima burundu. Igihe uyu mwami yamaze ku ngoma, yakimaze ahanganye na bene se bari barangajwe imbere n'uwitwa Juru. Ibi byabaye ahagana mu mwaka w'1776 nyuma y'itanga rya Yuhi wa kabiri Gahima, ariwe se wa Ndahiro Cyamatare. Hagati muri intambara yo kumaranira ingoma hagati ya Ndahiro Cyamatare na bene se, nibwo abashibansibura Nyebunga mwene Murira Muhoyo, umwami w'Ubunyabungo, bigabije u Rwanda. Mu gutera u Rwanda bari bazi ko rukaze mu mirwanire, uyu Nsibura yabanje kwiyunga na nzira ya Muramira, umwami w'Ubugara. Ndetse na Juru bivugwa ko yagize uruhare mu kubahuruza ngo bamufashe guhigika mwene se ku ngoma. Uyu Juru yaje kwicwa, Cyamatare asigara ahanganye n'abamara afatanyije n'abashi aribo Banyabungo. Uyu bamara ndetse yagerageje kuba yakwivugana igikomangoma Ndori kuko yari azi ko ari uzaragwa ingoma. Ndahiro Cyamatare yagerageje guhangana n'ingabo z'abashi zitwaga Bakongoro, atsindirwa ku rugamba ahitwa mu Rugarama rwa Nyundo mu Bugamba ho mu Kingogo. Ndahiro wa kabiri Cyamatare yarishwe ndetse baramubamba, kuvubwa aho hantu hitwa Irubi rw'Inyundo. Ndahiro wa kabiri Cyamatare wari wibereye ubwe ku rugamba ahanganye n'ababisha babashi, yarakomeretse yambuka umugezi wa Kibirira, maze amaraso ye yivanga n'amazi yawo, ari naho kuvubwa havuye umuziro ko nta mwami w'u Rwanda wakwambuka uwo mugezi. Bivugwa ko Kigeli wa kane Rwabugiri wari ufite urugo ikageyo, iyo yajyagayo yagombaga kuzenguruka kugira ngo atambuka Kibirira. Umugabekazi n'abaja n'abandi bagore barafashwe bicwa urubozo, kuvubwa aho biciwe hitwa mu miko y'abakobwa. Naho aho Ndahiro wa kabiri Cyamatare yahanganiye n'Abakongoro akanahakomerekera bikamuviramo gupfa, hiswe Mwirasaniro. Kugeza icyo gihe umwami w'u Rwanda yimaga ingoma Rwoga, ingoma Ngabe yari yarimitswe na Gihanga. Iyi ngoma rero yahise yivuganwa n'Abanyabungo ku buryo u Rwanda rwasaga n'urugiye kuzima. Ariko Ndahiro Cyamatare wari waketse mbere akaga kazakurikira iyo ntambara, yari yagize amakenga ahungisha igikomangoma Ndori wagombaga kuzamuzungura, ajya kubundira Ikaragwe kwa Nyirasenge Nyabunyana wari warashatswe na Karemera Ndagara mwene Ruhinda, umwami wa Karagwe. Uyu Nyabunyana yari yarashyingiwe Ikaragwe na se Yuhi wa kabiri Gahima, ndetse Ndahiro wa kabiri Cyamatare nawe yari yagiriwe inama yo guhungira Ikaragwe, ariko arabyanga kubera impamvu ebyiri zikomeye. Impamvu ya mbere ni uko guhunga kwe byari gusobanura ko atsinzwe na bene se barwaniraga ingoma batarazwe. Impamvu ya kabiri kandi ikomeye cyane ni uko amategeko y'ubwiru atemeraga ko umwami yegura ubwe uretse igihe yanyweshwaga bitegetswe n'ubwiru nyine. Ibi rero byatumye yanga guhunga igihugu, yemera kwirengera ingaruka zose byari bigiye kumugiraho, ariko abamukomokaho bakazazungura ingoma ku buryo bwemewe n'amategeko y'ubwiru. Ndori rero yagiye kubundira Ikaragwe k'Abahinda, twibutse ko kubunda ari uguhunga by'umwami cyangwa igikomangoma. Ruhinda ryari izina ry'abami muri kariya gace, ndetse kuva icyo gihe hakurikiyeho iteka ko nta mwami w'u Rwanda wemerewe gutera Karagwe, ahubwo agasabwa kuyivuna, aribyo kuyitabara igihe hari umubisha uyirusha amaboko ushatse kuyigabiza. Nk'uko byari byiteguwe ko bamara yari kohereza abantu bo kwica Ndori, Ndahiro wa kabiri Cyamatare yamenyesheje mushiki we Nyabunyana ijambo ry'ibanga yari kujya abaza abashaka Ndori, akamenya abo yohereje cyangwa abatohereje. Iryo jambo ryari iri: Nyabunyana yabazaga ugiye ashaka Ndori ati harya duheruka kubonanira he? Umushyitsi nawe agasubiza ati ubwo duheruka kubonana twari twicaye ku musambi ku rutare. Uwasubiza gatyo Nyabunyana yamenyaga ko yoherejwe n'ibwami kandi atari umubisha. Bamara amenye ko Ndahiro yahungishije Ndori Ikaragwe, yoherejeyo ubwimba bwa Yuhi wa kabiri, agenda yita intumwa ya Ndahiro ariko ari ugushaka uko azabona icyanzu cyo kumwica. Ariko rero ntibyashobotse kuko Ndahiro Cyamatare yari yarabitekereje. Bwimba rero yagezeyo abanza kuramukanya na mushiki we Nyabunyana, ariko ntiyamubwira ko akundi kwisezera.
masezerano. Nyabunyana aramuhakanira ati Ndori ntabwo ari ino, genda ubwire se ko namwohereje kure. Igihe bwimbageze mu nzira ataha kwa Karemera Ndagara bamukurikiza ingabo ziramwica. Gusa nanone ibi bitera urujijo kuko hari andi mateka avuga ko na Karemera Ndagara ubwe yashatse kwica Ndori bikamunanira. Nawe ufite uruhare rukomeye muri iki kiganiro, tugezeho ikibazo, icyifuzo cyangwa inyunganizi byatuma urushaho kunogerwa n'ibiganiro bitaha, ohereza email kuri ibihenamateka@gmail.com cyangwa ohereza ubutumwa bugufi kuri telefone 0781 41 9 41 cyangwa 0728 41 44 kuri Facebook urandika Radio Huguka 105.9 FM. Hagati aho Ndori yakomezaga guhabwa amakuru y'igihugu n'abiru bari mu Rwanda babifashijwemo n'umwe muri bo witwaga Kavuna, ari gukomokwaho na ya mvugo iyo kuruhwa Kavuna. Icyo gihe cyose u Rwanda rwari mu kajagari n'akaga gakomeye. Uwitwa Jurunabambaribe bategekaga agace k'igihugu ko mu burasirazuba hakurya ya Nyabarongo, naho abaturage bo hakuno bagaraguzwa agati n'abanyabungo ba nzira ya Muramira. Nyuma nzira yaje gupfa, abiru babimenye bohereza Kavuna kuzana Ndori. Byose byakozwe mu ibanga rikomeye. Ndori yimikwa ku izina ry'ubwami rya Ruganzu wa kabiri. Ruganzu wamubanjirije ni Ruganzu wa mbere Bwimba, ari na ufatwa nk'umwami wa mbere mubazwi neza n'amateka. Igikorwa cya mbere gikomeye mu mateka y'u Rwanda Ruganzu wa kabiri Ndori yakoze ni ukwimika Karinga nk'ingoma y'ingabe nshya, kuko iya mbere Rwoga yari yarivuganywe n'abanyabungo. Icyunamo mu Rwanda rwinjiyemo kuva ku itanga rya Ndahiro wa kabiri cya Matare kikarangizwa n'ima rya Ruganzu wa kabiri Ndori, bagereranya ko cyamaze imyaka 11. Babibaze bahereye ko hagati ya Ndahiro wa kabiri cya Matare na Ruganzu wa kabiri Ndori haciyemo impeshyi 11 batizihiza ibirori by'umuganura. Iki gihe kiswe icyunamo epoque ou periode de veuvage, cyabaye kibi ku buryo amateka ya rubanda agikabiriza cyane. Nk'uko bagiye babihererekanya ngo muri icyo gihe nta gitsina gabo cyavukaga, haba ku bantu ndetse no ku matungo, ngo habaye amapfa akomeye kugeza aho amahembe y'inka agenda acumba imyotsi n'ibindi n'ibindi. Ibi nubwo biruhije kwemeza ukuri kwabyo, bikagaragaza ibyago u Rwanda rwagombaga guhura nabyo igihe rudafite umwami warazwe ingoma ku buryo bwemejwe n'ubwi. Amategeko y'ubwiru ni nkayo yari itegeko nshinga ry'icyo gihe. Gusa ngo Ruganzu wa kabiri Ndori akimara kwima no kwimika Karinga, ibyago byarahunze, amahoro yongera guhinda mu Rwanda. Yaciye akajagari kari mu gihugu, atsinda abarwaniraga kwigarurira ubwami ndetse ashoza urugamba rwo kwihorera kubishe se. Ruganzu wa kabiri Ndori yaritatiraga agatera, ntiyari nk'abandi bami b'i Rwanda bagiraga abatasi babatatira amahugu bazatera. Niyo mpamvu ikivugo cye kigiraho yagiraga ati ndikitatire cya mutabazi naritatiye ndatera, ndikyaba kanga ndo mukanguzi w'amacumu nacumitiye bwenge ku kivirivinda vira imbuga, nishe nyaruzi rwa haramanga mu mukindo wa makwaza, nica mpande hande ngira ngo mvire ruhande rimwe. Muri icyo gihe rero nzira ya Muramira umwami w'Ubugara yaratewe aricwa we na nyina Nyiranzira, kandi agahugu kabo komekwa ku Rwanda. Ubunyabungo bwaratewe kenshi buranyagwa kugeza bwambuye ikirwa cy'ijwi kibi cy'u Rwanda, kandi butegekwa kujya butanga amakoro ku mwami w'u Rwanda. Aya makoro kandi yaratanzwe koko kugeza ku itanga rya Mutara wa kabiri Rwogera. Ibi kandi niko byagenze no hagati mu Rwanda, abahinza batsinzwe maze ingoma Nyiginya Ruganzu wa kabiri Ndora yigeza ku ntera itarigeze irenzwa n'umwami wari we wese mu bamukurikiye. Gusa nta kuramba kudapfa nawe yageze aho yivuganwa n'ababisha. Bivuga ko Ruganzu wa kabiri Ndori bamutsinze hagati ya Kivu na Nduga, nk'uko bigaragazwa n'ibirari by'insigamigani n'ibindi bitabo bivuga iby'abami n'uko bagiye bagira uruhare mu kwagura u Rwanda. Uyu mwami yaba yarapfiriye ahitwa Matyazo ya Nyantango, ahahoze ari ku Kibuye, ubu ni mu karere ka Karongi. Yazize umwambi w'ingobe yarashwe n'umubisha wari wihishe mu giti. Aho yarasiwe ngo hari hatuye abacuzi bashoboye gukuramo uwo mwambi, ariko Ruganzu wa kabiri Ndori agwaho. Aho yaguye hitwa ku muciro wa Rusenge. Uwo Rusenge wari umugaragu wa Ruganzu Ndori ngo yarahiyahuriye yanga gukomeza kubaho kandi shebuja amaze gupfa. Umuryango w'abacuzi bamukuyemo uwo mwambi witwa Bakuro, bisobanuye abakuye umwambi bakaba batsobe. Ikarita ndanga karere dukesha Bernard Lugan afatanyije na Mutombo Rafael igaragaza ko Nyantango ihana imbibi na Bwishaza, aho Ruganzu bamurasiye. Bwishaza ikaba iherereye mu burengerazuba, mu majyaruguru hakaba hari Kingogo. Ukurikije iyi karita, Nyantango iherereye mu karere ka Karongi ndetse ahitwa Matyazo, kuri ubu hakaba ari mu murenge wa Mutunu. Matyazo ikaba ari umwe mu midugudu igize uyu murenge.
Kubaho Ruganzu wa kabiri Ndori yaguye haherereye mu karere ka Karongi binagaragazwa mu gitabo Ingoma Rwanda cyanditswe na Padre Simpenzwe Gaspard. Padre Simpenzwe Gaspard agaragaza ko aho Ruganzu yaciriye ku muciro wa Rusenge ari mu cyahoze ari komine Bwakira, ubu hakaba ari mu karere ka Karongi. Ruganzu wa kabiri Ndori yagombye kuba yarashyinguye Ruhanga ku musozi wa Tare muri Rurindo, hari hagenewe abitwa ba Ruganzu, ariko kuko yishwe arashwe byabaye urupfu rutunguranye kandi rubabaje. Niyo mpamvu yashyinguye Butanga hagenewe abami bapfuye ku buryo bubabaje, mort violente. Kuva ubwo niyo mpamvu izina Ruganzu ryavanywe mu yandi mazina y'abami mu Rwanda. Iryo rimbi rya Ruhanga naryo ibyaryo byarangiriye aho. Ku byerekeye nyina Nyabacuzi, we yishwe n'abanyabungo irubi rw'inyundo ubwo bicaga Ndahiro wa kabiri cya Matare. Ni nayo mpamvu Ruganzu wa kabiri Ndori yari yarahawe umugabe kazi w'umutsindirano Nyiraruganzu Nyirarumaga. Ibitero byose Ruganzu wa kabiri Ndori yagabaga n'ibihugu yigaruriraga yabikeshaga ingabo zikomeye yari afite, ibisumizi bya Ruganzu barabarwanyi bakaze cyane. Padri Alexis Kagame mu gitabo cye Les Milices du Rwanda Précolonial cyasohotse mu mwaka w'1962 yanditse ko mu mateka y'u Rwanda nta ngabo zigeze zigera ikirenge mu cy'ibisumizi bya Ruganzu, ubwo ariko ni ukugeza ubwo yandikaga iki gitabo. Muri ibyo bisumizi ku isonga hari Muvunyi wa Karema wasingizwaga. Muvunyi uvuna abamuvuna batamuvuna akabavuna imbavu, wakubise gogo uruguma rurenze ingurira ibiguzi na mwita akabaruta, yari akaze cyane. Ruganzu wa kabiri Ndori bamuvugaho byinshi kandi kwinshi. Bamwe bati ni mwene Ndahiro wa kabiri cya Matare, akaba yaragiye kubundira kwa Nyirasenge Nyabunyana wari warashatswe na Karemera Ndagara ya Ruhinda, umwami w'ikaragwe k'abahinda. Ngo maze igihe u Rwanda rwari rugeze mu kaga, rugeze harindi muka, arahagoboka akavuna akaryankuna, wemeye kwitangira igihugu, agenda ararika abantu b'ingenzi bari hirya no hino ngo bamafashe kujya gushaka uwakura u Rwanda habi hose. Akagenda avuga ati sindushye ndashonje, byavugaga ko icyo akeneye ari ukumufungurira ubundi by'urugendo akabyirebera. Aho ageze rero hose bakamuzimanira agakomeza urugendo. Amaherezo Kavuna rero yageze ikaragwe atekerereza Ndoro uko u Rwanda rwononekaye, amubwira ko hari abiteguye kumwakira. Nuko igihe kiragera Ndoro arabunduka yambuka Akagera, naho Kavuna wari warasiganye inyuma. Ageze ku ruzi asanga Ndoro yabwiye abasare ngo ntibazamwambutse. Kavuna nawe abibonye atyo yibuka umuruho yagize, afata umuheto we n'imyambi abivunira ku ivi agira ati uyu muruho nagize ugapfa ubusa, abagabo b'i Rwanda bazawuruhe, abagore n'abakobwa bazawuruhe, abahungu bazawuruhe. Ngaho aho byavuye kuvuga ngo kuruhu wa Kavuna kuruhira ubusa nta nyiturano. Ruganzu wa kabiri Ndori bamwitirira byinshi kandi kwinshi. Ngiryo ibuye rya Bagenge, ngiryo iteme ry'amakoro kuri Rusizi, ngiryo ibisoro bamwe bita ibibugurizo ku Bitare, ngayo amajanja y'imbwa za Ruganzu, ngiryo ibirenge bye n'ibindi bitabarika. Bamwitirira byinshi ndetse biruta ibyo bitirira Gihanga. Twabonye ko Ruganzu amaze kuraswa agatanga, umugaragu we witwaga Rusenge yiyahuye kubera ko atemeraga kubaho nyuma ya shebuja. Uko kwiyahura gutyo bakuvuga no ku ngabo z'intwari bya bisumizi twabonye, nazo rero zashiriye mu Butansinda bwa Kigoma na Muyange, ubu ni mu karere ka Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda. Zararasanye buri wese akagenda yica undi kugeza ubwo wa nyuma nawe yishe. Bari bafite ipfunwe z'uko bazatabariza umwami bari bashinzwe kurinda. Ruganzu bavuga ko ari we wahanze ingoma y'ingabe Karinga ngo isimbure Rwoga yari yaratwawe na Nsibura, nk'uko twabibonye haruguru. Twibutse ko Ruganzu wa kabiri Ndori ngo bamutabarije Butanga Mpundu mu Burizi, hari hagenewe abami baguye ku rugamba cyangwa bakindutse. Tugarutse ku mvugo ivuga ngo igicucu Ruganzu, aho bamwe babashaka kuvuga ko ubwenge Ruganzu yari afite ntawe yabusigiye, aha byaba ari ugukabya. Icya mbere yatanze ku buryo butunguranye, ku buryo atabonye umwanya wo kuraga. Ikindi kandi yasize igihugu cyagutse kandi gikomeye. Kuba hari byinshi bimwitirirwa mu gihugu no kuba yarashoboye gusubiza ku murongo igihugu cyari cyarayogojwe n'abanyamahanga ndetse n'intambara z'izungura, byerekana ahubwo ko uyu mwami yari azi ubwenge. Ndori rero amaze kwigarurira u Rwanda, yahembye abahoze ari abanyamabanga base ikuzo ryo kwitwa Baryankuna, kuko bajyaga bahererekanya ubutumwa bwo kumugarura bohereza Kavuna aho rukomeye hose, baryegurirwa nk'aho ari bo barigendeye umutaga bakarirarira ijoro nka Kavuna. Byaho bagije agikaragwe gutarura mwene shebuja. Aho niho Abanyarwanda bakomoye undi mugani uvuga ngo ingoma uyirira inkuni igakiza nkunzi. Umutoni kurya inkuna ni ukuri gati imvuvu z'urwanga rw'isari rwumiye ku munwa kubera umunaniro n'inzara n'inyota. Kuva ubwo rero
babona umuntu uhihibikanira ikintu ejo kigakindirwa undi, ni ukuvuga ngo kigahabwa utarakiruhiye, bakagira bati yarushywa akavuna. Nanshoreje ikiganiro ibihe n'amateka cy'uyu munsi. Nawe ufite uruhare rukomeye muri iki kiganiro, tugezeho ikibazo, icyifuzo cyangwa inyunganizi byatuma urushaho kunogerwa n'ibiganiro bitaha, ohereza email kuri ibihenamateka@gmail.com cyangwa ohereza ubutumwa bugufi kuri telefone 0781 41 941 cyangwa 0728 41 44 kuri Facebook urandika Radio Huguka 105.9 FM. Mboneyeho kubifuriza kuguma mu byishimo bya Noheli no kuzatangira mu mahoro umwaka mushya muhire wa 2017. Mwari kumwe na Jean-Pierre Ndekezi. Ibihe n'amateka.